Akandi kasohotse, yemwe yemwe yemwe, kasohotse. Bana banjye rero, tubonye ifunguro hano, hari ibyo kurya, hari n'igikoma, sibyo? Mbere y'uko dufungura tugiye gusenga iminota mikeya, ubundi turye, sibyo? Hoya da papa, isengesho ryiza rimara iminota 5. No, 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 Okay, no. nta kibazo, ngiye gusenga vuba iminota 5, ndaba ndangije turye, sibyo abana banjye? Yego. Uwiteka Mana yacu, turagushimiye ko waturinze tubaha n'ifunguro ryo kurya, tukaba tugiye kuyirya rwose. Uri Yesu, dutunganye, utunge ubugingo n'umubiri mu izina ryawe Yesu Kirisito. Ufashe n'abataribonye, ubihanganishe babashe kuribona. Kuba twabibonye nta birenze, ni kubw'ubuntu bwawe n'imbaraga zawe. Komeza udushyigikire rero muri byose, mu izina rya Yesu yakoze, amen. Bana ba ko byo mwabimaze, igikoma mwakimaze, byagenze bite? Hoya da, Imana yabihaye abakene, sobaza ko n'inda yafatanye n'umugongo. Imana bihaye abakene, inda yafatanye n'umugongo. No, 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 no. Twebwe turi abakire. Ngo turakire. Turi abakire, turi abakire, turi abakire, turi abakire. Gusa rero turi abakire. No, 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 no. Reka njye kureba umugore mubaze niba igikoma cyose bakimaze. Inshuti yanjye, niba ugakunze kanda like, subscribe, ubone twinshi. Bye bye. Kanda like. Inshuti yanjye nimba.